Ndabizi umwanzi satani ashaka kukirogoya ugasanga tuvuzemo ibitari byiza ibitaguhesha icyubahiro mana ugasanganyamo gutukana iki kiganiro turashaka kukiganiraho mu bintu bizima bigomba kubera abandi inyigisho nzima mana wati iki kiganiro kugeza Kristo umwami wacu amen haleluya haleluya nzumva munsubije iyo mikoro yanjye kumwe n'abagabo babiri bakuru ndetse yaba mu myaka ndetse n'abakuru muri uyu mwuga tubamo industry ya cinema n'ibiganiro dukora byiza cyane umunsi ikiganiro rero nawe kiraza kuba gisanzwe ntabwo ari amahane mutuziho ntabwo ari gutebya kwa hato na hato ahubwo tubivuga no ikintu kiremereye gishobora kuza kukubera igitangazo bibaza impamvu tugane dutya kandi wenda rukundo warubaze reka nzova dutanye n'isengesho ry'iki kiganiro ubundi twinjire mu kiganiro nyirizina urakoze cyane nzova burya nta muntu ushobora gusenga yice burya ariko rero vuga ibintu bizima tugiye gutangira ijambo ry'Imana kandi umenye uti wakwicara wahagarara byose ni kimwe ntabwo ari kimwe senga wicaye byose ni kimwe reka dusenge duhagaze kuko burya icyubahiro cyose tugiha Imana ubwo washingarara byose ni kimwe senga byose mana nkunda nkuretse iki kiganiro kize kugenda neza ndabizi umwanzi satani ashaka kukirogoya ugasanga tuvuzemo ibitari byiza ibitaguhesha icyubahiro mana ugasanganyamo gutukana iki kiganiro turashaka kukiganiraho mu bintu bizima bigomba kubera abandi inyigisho nzima mana wati iki kiganiro kugeza Kristo umwami wacu amen haleluya haleluya nzumva munsubije iyo mikoro yanjye maya musaranganya wendi iyo ngiye reka rero tubabwire ko ikiganiro cyano nanga mu mwanya tugiye gufata uyu mwanya w'aya masaha ubaye saa sita zibuzeho iminota 23 uko bimeze kose rero turashaka kugira ngo twubahirize Imana niba twubahirize Imana ariko tuvuge ukuri hari inyandiko zanditswe mu bitabo by'abakristo hari ibitabo byanditswe n'abayisilamu hari ibitabo byanditswe n'ababuda hari ibitabo byanditswe n'ibihugu by'abashinwa no hirya no hino ikiganiro cya none turashaka kugira ngo tunyomoze ukuri kubaho mu bwenge bw'abantu nko kuvuga ngo Imana ninde muntu uzi Imana
akabitubwira okay. Twaza kujya tubyinjira namo noneho ndagira ngo nguhereho iyo bavuze ngo runaka yarakijijwe babashatse kuvuga iki igihe rero ibyo bintu byo kuba ngo yarakijijwe ibyo bintu simbyemera nge kubyemera biragoreranye kuko kuvuga ngo umuntu yakijwe umuntu akizwa ari uko afite ibyaha umuntu akizwa ko yatangiye kwiba umuntu akizwa ko yatangiye gusambana igihe wabiretse rero wowe wenyine ukareka ibyo bigeso byawe ubwo bugoryi bwose uba ukijijwe ariko bitavuga ngo umuntu bamurebe ngo yarakijijwe kuko babona ngo yavuye ku ngeso kuko ingeso ifanyira yapfuye Nzovu wowe icyo tuvuze aho urakivuga hiki iyo bavuga ngo runaka arakijijwe bahashatse kuvuga iki koko hariho abantu bakizwa koko gukizwa umuntu arakizwa ku mugani wa mugenzi wanjye kanyumva ibintu avuze nibyo umuntu akizwa bitewe n'icyo agiye gukirizwaho ashobora kuba yarafite imbata y'ubusambanyi kunywa amayoga kwiba akagwita noneho ngiye gukizwa kugira ngo byabyana nagendagamo se nkubivamo ariko nanone harimo abakizwa ngo nse nubivamo bivuze ngo ntagabivuyemo Burundi nsinge tifanyira yapfuye iyo tifanyira yapfuye ibyo byo ariko buriya nanone buriya ngiyewe kugira ngo numve ko umuntu yakijijwe umuntu ashaka gukizwa ari ahantu mu gipangu afiteho baturanye buriya bavuga ko umuntu iyo yakijijwe yerera abandi imbuto nimba Manasi akijijwe duturanye Manasi akanyerera imbuto nimba nakoraga zangeso mbi nanjye nkatangira nkazireka pase Manasi agatangira kangisha ati nzovu ukena gutya nyura muri uyu murongo numara kunyuramo uhite ujya no kubatizwa kugira ngo ibyana genderagamo bibi mite mbireka kuko bura Manasi abanyereye imbuto nziza ariko nanone harimo abantu bakizwa ugasanga n'ubundi ahubwo nyuma arongera akagaruka niyo mpamvu ngiye nzovu ngaho tubwire noneho gusambana ni iki gusambana gusambana ni igihe uryamanye n'umuntu mutasezeranye mutagize mute ukagenda kandi cya gikorerwa mu mubiri mukaryamana ukamusambanya nyine nge niko mbyumva muri make ureka gusambana ryari ngewe shamenya nge mvugisha ku gihe cyose urabona nagiye sa nkubireka urareba n'igihe uheruka gusambana ryari cahanyuzemo igihe kinini hanyuzemo igihe kinini kuko urumva nanjye bitewe ko kira cyake cyarangize imbata mbomora mama queen ubomora mbomora afite kibambase nyine nasambanaga ubomora nasambanaga na mama wowe igihe usambanye urabomora ni ukuboma nyine ni ukubomora kuko tuba tugiye tubwiza ukuri nk'uko wavuze mu rukundo uheruka ryari mbese kuvugira wavukiye usambanye kangahe ntabwo mbiheruka n'ejo bundi nagiye mu ntara nitwara neza hari hari baba ndugomba gusambana nabo nayigiriye muri shambure yanjye ndiryamira kuko nanjye reka uracyakomeza kuvuga ubugambo bwinshi nk'igihe ubifite inyota bigenda bite nabiretse ingeso ipfa nyira yapfuye ni ukuvuga ngo nabiretse warabiretse narabiretse nyine kuko urabona ntabwo biriya bintu ni ibintu bishobora kuguta mu rwobo none inzovu turacyakomeza kuko ngenda cyabaza mu Rwanda n'abafite umwanya we ariko ndashaka kubaza gusambana ndumva gusambana ari ugusambana nkumva ari ugusambana abantu bakifuza abandi bagahuza imibiri none se kurongora ni iki ibyo kurongora ni iki kurongora ni igihe urongoye umuntu enda tuvuge nimba ngewe ndi umugabo nkarongora umukobwa twarasezeranye ku buryo imana itatuho cyacya n'umugabo n'umugore iyo babanye batarasezeranye nubwo babyara n'abana nabwo byitwa gusambana ukarongora imana igufashije nyuma wa mugore mugasezerana mukajya imbere y'imana imana ikababa ikigima musezeranye ko numva zindangamirwa nazo ngo bazirongoye zikajya no kurega ngo bazirongoye reka nkwereke indangamirwa igiye atari umugabo wiwe batasezeranye nabyo bavuga gusambana none se ko njya numva mu kinyarwanda usibye ko njye navukiye ino nkajya numva ngo kurongora inka uburongoye inka n'umugore byose kimwe nasubwo tuvuga ko abasambanye n'ihene cyangwa ahubwo ibyo bintu byarateye kurongora inka uwasambanyije inka umva amagambo agiye gusa mabi ari umwana wavutse uwo munsi ari umwana muto akaba arongoye inka ntabwo yabagize ate
kwirongora kwirongora kera bavuga ngo inko kwishorera bavuga ngo urimo kurongora inka ukayikwa uyishoreye ufite enda ufite hano yijyanye kuri shugatsi cyangwa ushaka no kwirongora uyijyanye nko kwisuka no kwigusha bavuga kujya gute kuyirongora urufashe inkono ufashe arongoye inka wende ijyanye ku isoko ayirongoye wende ijyanye ku kimasa birashoboka na byo ijyanye ku kimasa cyangwa n'aba bantu bafite imico mibi se numva ngo munara hari umuntu warongoye ihene kandi ukavuga ngo basambanyije indangamirwa mubwi indangamirwa ko mubita indaya hanyuma ngo barongoye ihene ese kuki batavuga ngo basambanyije ihene ibyo ngibyo nyine urumva na amahano nta kuntu gufata itungo buriya ngewe itungo rifite n'ububasha nuko ndari ari inyamaswa itagira ite uriya muntu banamuhana cyane bikomeye ibyo ntabwo ari byo nkubaje ndakubaza uwarongoye inka n'uwarongoye umugore ibyo bintu ni different nubwo ko yarongoye ihene ariko numva ari ugusambanya ihene kuko wambwiye kuko hari difference hari ibite itandukanyije ryo gusambana no kurongora gusambanya nge ihene uko nabisobanuye nabisobanuye ku bantu ubona iyo usambanye ni kwa kundi wa muntu muryamanye mutaragiye imbere y'amategeko mutaragiye n'imbere y'Imana yego none iyo mwasezeranye mwagenya no mu murenge icyo gihe ari umugore wawe bavuga kurongora none se ya hene baba basezeranye ihene baba bumvikanye ariko babaho abashumba cyane cyane usambana ari igihe uryamanye n'umuntu mutasezeranye ko nzoba bize muri comment batubwire niba umuntu muryamanye ko mutasezeranye ko ari umugore wawe cyangwa ari umugabo wawe niba byitwa gusambana nabyo turaza kubimenya hanyuma nzovu sinshaka kubaza ngo imyemerere yo ni ikinye kuri edini kuko hano ntabwo ari edini turi kuvuga kingenzi nuko abantu bakizwa bakava mu byaha uheruka mu rusengero ryari cyangwa mu kiliziya ryari shangiwe ni kera mperuka abona umuvandimwe wanjye wari witabye Imana tumujyana igikondo ku kiliziya icyo gihe bamaze kumusengera igihe umubiri uvuye hariya ugiye rusororo icyo gihe nibwo mperuka mu kiliziya icyo gihe okay ntacyo mbere turetse wenda mu gushyingura indi nshuro wagiyeyo indirimbo baririmbye ni iyihe indi ngo wibuka yaririmbe muri urwo rusengero cyangwa icyo kiliziya ubwo mperukayo hari indirimbo nyinshi hari iri ivuga ngo ko ngufite mfite byose aririmba nyine nta nicyo mwashaka ko ngufite mfite byose ko ngufite mfite amahoro ko ngufite mfite umubyeyi Mariya uzi neza ko ndi umwana muto umwana wese agira intege nke iyo ngiyo niyo mperuka bajyaga baririmba ubwo mperuka mu kiliziya kuri umwana wa Mariya noneho nzovunda cyane kukwibariza dufite urusorongo cyangwa se uruhurirane rw'amadini ni na menshi cyane abantu bakanabyitwaza ati njyewe numva idini ryacu ryuzajya mu ijuru siko bajya biganga abantu bamwe na bamwe noneho kubizi wumva idini rizajya mu ijuru ari irihe mva pasi manasi njye numva nta dini rizajyana umuntu mu ijuru amadini ni menshi hari gatulika hari adeperi hari abisilamu ni menshi cyane n'abadivantisite ariko njyeyo numva nta dini rizajyana umuntu mu ijuru ikintu kizajyana umuntu mu ijuru ni ibikorwa kabisa azaba yarakoze kuri iyi si enda ntabangamira mugenzi we agakurikiza enda amategeko y'imana uko ari icumi usibye kuri ari amategeko icumi nta muntu uzabona uyakurikiza kuko baravuga mu basenga ngo ni intungane bwira icumi karindwi ariko ni kwa kundi tuzumva tuguye mu cyaha tugasaba imana imbabazi ibyo nzovavuze nibyo ibyo nzovavuze nibyo pe noneho tugeze mu nzira nziza zo kugira ngo dusobanukirwe kandi tujye impaka mu gusobanukirwa ni ukuvuga ngo ubushize koko aravuze ati ni ibikorwa by'umuntu bizamujyana mu ijuru iryo juru naryo turize kurisobanura tuze kukubaza pasiteri Manasi utubwire aho ijuru ryawe uzi aho riri utubwire aho ayo mazu ariyo utubwire na za butike ziriyo nini n'amakabare n'ibiki byose okay noneho tukaza kureba ijuru rya Kamayizeri ribaho ntabwo ijuru rya Gasogi ribaho ariko tukaza kureba niba ubushize koko twapfushije umubyeyi simuvuze
yari umubyeyi mwiza yari umubyeyi wakoraga ibintu byiza yari umubyeyi wa wafataga abantu nk'abantu akabona ko ari abantu nkawe yaba umukene yaba umutindi yaba umuntu umeze umubyeyi akabafugirira neza akagira neza kuri isi kandi akaba ari umuntu wari uraho ngaho afite inshingano zo kuba ari umwana w'Imana koko akora ibyo Imana ishaka tukavuga tuti koko uyu muntu Imana yaramwakiriye Imana yaramwakiriye ariko kuba ngo ijuru nibyo ngiye kuza kubaza ijuru uko wumva ijuru kumva ko abantu bajya mu ijuru iryo juru ribaye nge uko mbitekereza se ntivuze ko ari ryo hame koko buri wese afite uko byumva nge numva ijuru atari umwanya runa atari ahantu runaka wakubwira ngo ufata ibirometero n'ibirometero nta nicyo gajuru cyagenda ngo kigereyo nge numva ijuru ari mu mitekereze ya muntu kimwe nuko nakuzimu ari mu miteke no mikorwa by'umuntu kuko ni kuzimu abize geography bazi buremere bw'isi bazi reyo na diametre bigize umubumbe w'isi upfumuye wa penetra umubumbe kawurangiza utaragira ikuzimu ntago bawurangiza ahubwo baragenda bagahura n'ibintu kuko abarusiya bagereje kugira ngo bajye mu kuzimu hasi bageze mu kuzimu bahura n'imiriro barakomeza bageze ahantu baza gusanga abantu bari kuvuga bakumva amajwi y'abantu batabona icyo gihe rero baravuga ati reka dusubire hejuru basubira ikuzimu na ahantu se cyako none mu mitekerereze ikuzimu niyo ngiye rero igiye ugiye mu gitako amanuka epfo numva ariho mu kuzimu none si igiye uzamutse hejuru mu bicu niho mu ijuru oya ijuru ni imitekerereze bibira rero nivuga ngo mbona isi nshya n'ijuru rishya abona kwa ngo isi zahinduka paradiso dukore ubushakashatsi sibyo bazatubwira ijuru rero riraharanirwa ari indirimbo avuga ngo wabusize inkuru kimusoro inzovu ya ningo iki iyo ndirimbo ni ya ntuza ni umuhanzi bita Yuhi Gatagara bamwita Byumvuhore porikaripo porikaripo wabusize nkuru kimusozi aho ntiwarugiye wari ruvumwa reka wumve rero ko nshobora kuba gusobanura porikaripo ari we porikaripo yari umufurere mukuru w'i Gatagara yari yarafite ahubwo n'ubumenyi yavugaga ikinyarwanda ubanza yarafite na nasiyonete rwandese afite ubwenegihugu bw'ubunyarwanda porikaripo apfuye nibwo Byumvuhore yashoboye kuririmba iyo ndirimbo ko yakundaga abantu yakundaga ikigo cye agakunda abantu bose porikaripo yari imfurape yari umuntu mwiza kuko baravuze porikaripo niba porikaripo yarapfuye agomba kuba ahubwo bamwita yaragize ati yaragiye mu ijuru Felipo ani Filipo ni Felipo ni Filipo ni Filipo ntabwo ari porikaripo bamwitaga Felipo niho wari washinzwe ikigo cy'i Gatagara bajya banamwibuka ajya no gupfa bamuhambye hagati y'abafite ubumuga ajya mu irimbi hano i Gatagara hariya nzovu yari ndirimbo wowe namaga kumfasha niwe ngo w'icyo gihe izuba ryariho rirenga ni ni Filipo yaririmbaga niwe bavugaga ni Filipo kuko icyo gihe izuba ryari ngo ryarimo kurenga ngo icyo gihe abona ari kumwe n'umurwaza we barimo gutembera mu kigo cy'i Gatagara magatembera atazi ko ari bwo bwa nyuma ariko bwa nyuma babwanye amagambo ya nyuma Filipo yese yitaba Imana baka nibaka ariko bababaye iyo ndirimbo turayizi ni nziza cyane ahubwo yaratubabaje niwashinze Gatagara kandi hari abantu benshi bamunyuzeho ibintu bakuze yagiriye neza yakoze ibintu by'amashuri bariga abafite ubumuga bwo kutabona abagereza gute na nyina wa mbogo nawe niho nyina wa mbogo ubundi niho yabaye akiri umwana yagendaga hasi gute ko bamujyanye i Gatagara bamukorera imbago agenda ahaguruka neza urareba rero abana n'ubumuga ikigo cy'abafite ubumuga warigeze kubamo njyewe ntabwo ni ko nakutsemeze njyewe ntabwo aba bana n'ubumuga Fred Filipo yari afite ahantu henshi yari yateganyije bari bahantu hano igikondo ni igikondo nayo ni ibikorwa byo yarabaye ibikorwa ababana n'ubumuga kugeza ubu ngubu bateye imbere urareba ko ashira mani koreze muhe iruko ridashira noneho nenge kubaza ikindi kibazo nzovu ubona hari abahanzi ubona barimba indirimbo z'Imana zihimbaza Imana cyangwa ziramya Imana ejo ukumva hari indi yaririmbye y'urukundo bari abantu babakoze icyaha cyangwa ngewe ngewe ukuntu mbyumva ubona igihe tugezemo harimo aba bashakisha ubuzima gushaka amafaranga ashobora kuvuga iti ndaririmba injyana indirimbo z'Imana ariko akabona
wenda ibyo aririmba bidakunzwe arabona views nkeya akabwitireka nge muzisi muribuka ndatanga urugero rutaye gitoya indirimbo zisi akajya muzisi izindi ndirimbo zisi nizihe ndatanga urugero ndatanga urugero rwa Medi Medi yaririmbaga indirimbo indirimbo ziri njyana z'urukundo ibikeke ako akima kamwe kanyine mu z'urukundo akarimo kamwe kiza ntazo nzi okay nyuma za ubwo nyuma azabitiwe no gushaka burya yushaka ngo nabyumvise ariko ndabivuga uko nabyumvise ashaka uriya mugore yashatse uriya mugore ngo ibone abantu ngo basenga cyane bagize gute ngo amutegeka ngo nave mu ndirimbo z'abisi atangire ajye mu ndirimbo zo kuramya Imana Medire ubu nizo yagiyemo nyine ikibazo n'amakuru uzi kuri yagose nari nkubaje nti yagwenda bumwihoreye nari nkubaje nti hari umuhanzi wabuzi waririmbye indirimbo z'Imana agatashyiraho izo zibisa izisi inyuma yarabanje iz'Imana nyuma agashyira iz'abisi Zimana, ntabwo napfa kumumenya ko ariko izabisi ni nka zazi numva barimba ngo nyashi n'ibiki irahari se ngo nyashi ok nzovu ntacyo kuva wabo ntabwo turaguma muri religio abo ni ukwisanzura nuko dushaka ko nabyo tuyabitucishamo nzovu wabera warwajya mu kabyiniro urabona bagikora amasaha yose kuva mu gitondo kugeza nimugoroba najyaga hano I Remera muri Agence Peuple kwa Désiré nagendaga nkibyinira uzi kubyina saburiya nkaba nageza mu gitondo oya ni bya bindi byo kuvuga ati uri umutsara reka njye kuryoshya ngire gute mbe nabyina zuke ndi kumwe n'umukobwa tunyuranamo ariko n'ubu ngubu njya njya n'ahantu bita muri zaga kwa Clema Kimisagara oya umukobwa asabaga ameza ate wabaga reshya ate kuryo munyuranamo ntumunyure mu maguru aho umukobwa nubwo yaba ari muremure wamunyuraga mu maguru cyane ku ruhande oya naramugoraga urabona ni indirimbo bita bayebye naho mu njyana ya salisa mugenda musa nk'ababyina azamura gutya indi reka haguru kubinyereka ariko ikwerekeze umuntu umukobwa uri hano okay nya mbisobanuye gutya okay reka kanyombya mbere nk'aho ari umukobwa none ntabwo bishobora ku izina rya Yesu ku izina rya Yesu nanjye twatubaye abatinganye nk'iby'abatinganye okay ngo no bidushanyiriza ku byagaye ngo rugero ntabwo narwene haguruka nzovu eh byabaga bimeze gutya urabona sipoza ko hano hagaze umukobwa imbere yawe hari indirimbo indirimbo ya ndirimbo yawe uvugaga irimo yes iyo ndirimbo mwabyinaga oya hari injyana ya ni hari indirimbo kireka izo ndirimbo salisa ni injyana bita salisa yo ni kirungu eh hari nk'umutipe bitaga kirungu Johnny yajyaga yiririmba akavuga iti ubuzima ni Johnny kuko yari yibyinaga kandi ari mugufiya ibaze nko kugira ngo ubufite umukobwa muremure mu byimwe ujye umufata bucya muzengurukane mugire gute ibyo kireka umukobwa hanyu ntabwo wapfa kubikora ngo byina wenyine ubu se koko ariko reka turetse bya bindi ubu koko ugize wenyine buretse turavuye buretse igihe kuri guhuru wagira ngo urutora guri senene ngo zite gucika wagira ngo nimbunda afashe amanya data reka dukomeze tuganire byari byiza ahubwo turebe ahubwo nako kaba ari ngombwa nzovu nta kibazo reka njye nkwibaza ikibazo nize twe turi ku bintu byo kwigisha by'Imana ntabwo tuba tukomeza mu bintu bimwe gutana amagambo cyangwa gutukana ahubwo turebe nk'umuntu yakijijwe nyuma yamara gukizwa akajya mu mazi menshi agakizwa akamara nk'icyumweru kimwe akongera akagaruka kuko hari umusitari mugenzi wanjye naza gutanga urugero byabayeho noneho nyuma akagaruka nyuma akongera akanywa inzoga akanywa za dundu ubwonko akagira ubwo Imana ntizamuhana bikomeye ubundi ndavuga ngo icyaha ni iki icyaha ni iki ni icyo ukoze ko icyo kintu ari kibi ukabikora ubizi wabitekereje wabigambiriye ariko njyewe buriya ndabona nzovu icyo nza kuvuga icyaha kimwe niba uzi neza ko telefone yanjye nayishyize hariya nkayiba ukayifata ukigendera ukoze icyaha ni icyaha ndagikoze nibyo ntabwo turebe n'abantu biba mana ntimukibe mwakoreye ibyanyu koko ukabona kanyombya yanitse sipurese yiwe unyuze hafi yiwe urayitwaye yayiguze ayikeneye kongere kubona indi bizamurushya ese wiba iki wakoresha amaboko yawe okay tujye mu tuntu tune nta kibazo nzovu utuntu tune ahubwo wagomba kubanza hari ikintu kimwe naribagirwa ndumva nawe warigeze kujya gusenga uri umukristo gatolika uri umurokore ngende umugatolika ushobora kutubwira
abamarayika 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 bari 9 bari 9 bari bafite imitima mizima mizima imbere abamarayika bari ni 9 umumarayika ngewe nzi ni gabuhe Gabriel undi Gabriel undi abamarayika 9 urabeshya ntago bageramo abamarayika bashaka kuba nka babiri harimo Gabriel Gabriel mutagatifu Gabriel mutagatifu siwe Michel se Oya. Eh. Nase kamana. Wase kamana nta mumareka nzi witwa gutyo. Nuko ngo tubwire batagatifu wabuze. Batagatifu. Ngo Saint Andre ngo ngori mutagatifu Andrea. Oya, Satan ari muta Karoli Rwanga. Mbese abenshi bagiye babitira n'amakiriziya. Nuse bavuga se Karoli Rwanga. Niko bivuga. Ariya iyi gikondo bahita ngo iki? Numba z'ibyo bintu. Fere Paul bari Michel. Saint Michel. Eh. Saint Michel. Kayisepolo mikayire none ho nzovu abatagatifu abanyarwanda ari nk'abanduzi y'abanyarwanda y'abanyarwanda abeshi abeshi ni bara bashyira mu bahire ntango baba bashyema ku byo bitwa batagatifu seka mana seka mana umutagatifu se n'abatagatifu se seru mogo ubwo nange Venuste ndo umutagatifu n'ese hari seven batanga seven n'uste seka mogo seka mana nsenga imana seru seru dodo ahubwo turebe ahubwo turebe twibutse ese kugira ngo umuntu azagiye ku rwego rw'abatagatifu biba byanyuze he kuko bavuze ko yase rugamba Cyprien ko avuga ngo bagiye kuzamushya mu batagatifu ave mu bahire babanze barebe ariko ngo baracya i Roma baracyabyigaho nuko nzovu ndeka mwibarize rate nuko mu katolika hari umugabo muri bibiliya ntagatifu witwa Zebedeyi Zebedeyi. Cyase Zebedayo mundi. Ese samaze. Zebedeyo. Na Polycarpo. Barimo kera cyane. Nubwo nubwo abahungu ba Zebedeyo se ninde. Ise. Utazi so kamenya se wabari ya koko. Yego mwewe yabazanona. Murabizi. Ndumwe ngatirika ko ntago nasomye Bibiliya cyane. Kanyombye bungu ba Zebedeyo ni se ninde. Banazi banazi so gukuru kamenya se se ba Zebedeyo. Sogokuru papo ina gumuzi. Sogokuru apuye kera sinamuzi. Ariko arambaze ngo se waze bidu. Ise wa saa kumi na gumuzi. Ntabwo ngeze mu gihe. Yapuye kera. None se namenye se waze bidu. Se bidu kwenda se bidu si muzi. Cameraman. Se waze bidu. Abahungu baze bidu yo se nini. Warapfumaguye. Niba se bushari. Habwira ama. Nayo numba imitekezo yo kuni bangu. Ayo mabandi. Ayo mabandi umbaza simbizi. Zikigabo kitwa ze bidu kiwacu. Cyajyaho kijya mu rutoki kikaci sina zikiba n'ibihungu byabyo n'ibyo bihungu z'ebedeyo nyine n'ibyo bihungu nari mbizi barabifataga buri munsi bagahondagura uwo zebedeyo niyo nari ariko uramaze zebedeyo ndamuzi none se nzovu mba nazi soko ku rungu kamenya kamenya se wa zebedeyo ko abana ba kanyombya se ninde shinde ise ikahita ngo n'injoro voilà none nzovu abana ba venu se ninde niba isi venu voilà none abana ba zebedeyo se ninde simu zebedeyo Wazi numujura witwa Zebedeyo arafite abana babiri. Bari baga bakajya mu rutoki bakiba bakabakubita. Najyaga njye kwashangaza ngasanga baba kubise babaziri. Ibi ngibi Zebedeyo simuzi. Kwita amazina ngo bisigaye byarahindutse. Urabona kera kera mu bisekuru bya kera. Tuvuga nimba kanyombye yita yitwa kayita nkone injuri. Nimba abyaye umwana azagenda kuri amazina ya kanyombye nayo yitwe kayita nkone injuri. Wa mwana eh none usange ifana nashaka ko cyagisekuru cya kidatakara ifana byo ndi mwana na wazamwitira izina rya sogokuru wiwe usange umuryango rya zina rirakomeje azaza urabizi nk'unzu Rwanda yashaka no gushaka kutujya ngo atugerage ese kankubaze kankubaze tuganire video sibyo nitwa nk'unzu Rwanda Leonard abana bawe hari umwana uzitwa nk'unzu Rwanda Leonard Umuntu wasafite amazina y'abazungu. Yamwise nkunzi igisenyi. Oya, amazina nyina y'abanyarwanda. Nama oya, umukuru ni kigena nganje, umutoya ni njishi. Kujya dashobora kwitwa. Kujya dashobora kwitwa nkunzi Rwanda. Atita nkunzi igisenyi. Nankunda nkunda mu gasyata. Nibya nyina natu tubwiye muri bibira ku izina rikomeza. Ubu ntabwo izina abantu basigaye bita amazina. Ubu se ko namutagatifu nkunzi Rwanda nago yabaho. Abo bana bawe reka tuganire. Aba bana bawe kuki wabise amazina y'abazungu? Ayahe mazungu nyine. Kigena ni rizungu kigena Venusi nabwo ari rizungu ariko ubwo yitwa kigena nganje nganje nabwo ari amazina ntabwo ari andi akera na amazina meza yagiye kera kigena nganje ahubwo aho ari umugabo muri Kongo nzovu noke twivuga wena tugaruka gato kanyombya tujya tuganira tuvayo tukora ahantu hose nzovu ndaze yagiye imihanda myinshi na kitabonye nandi tugeze shabyihore nabonye ibi byinshi igistope n'ikimansuro bitandukanira
igisope n'ikimansuro bitandukanira igisope n'ikimansuro igisope baririmba indimbo za kinyarwanda za kera kuri gitari ubwo se igi si na ikimansuro ikimansuro tujya tujya kureba abakobwa bahenye bagize bate bakaririmba ariko ugasanga umukobwa ajya igisope ni njabwo numva igisope ari cyo cyiza igisope ni cyo cyiza aha uheruka mu gisope ryari rero igisope igisope ngeruka ugisambana oya ngeruka muri za gakimisagara vuba kuko nabo bwarije bahindura hari umunsi w'igisope hari umunsi w'ikimansuro hari n'umunsi w'ikimansuro ugasanga bazanye umuntu aririmba indimo za kera kuri gitari ko iki hari mbone gushimira n'umusore w'impumyi ndakubwiye mu kimasusi ndakizi nanjye njya nkijyamo ntago bavuga impumyi ufite ubumuga bwo kutabona urubuga nzinzi nawe uririmba indirimbo za kera nziza cyane kuri gitari twarabanye umaze kushaka uriya mugore mu buryo butemewe n'amategeko hanyuma umuhiri gusa n'umuhirimbiri umaze gushaka umaze kujya mu buraya nicyo giheruka mu kimasusi uburaya simbuye kandi kiko naburetse waraburetse ariko cyagihe se niwa ubundi ko bavuga ngo umumansuzi ni ubyina ikimanso noneho ububyina igisope we bamwita umuke sembese ebya ntabyo nse bamwita umusope na umusopuzi niko ndashaka kubaza twari turi mu ijambo ry'Imana ubwo tubimaze kugera mu busambanyi noneho dushobora no kugutakaza reka maze nkubaze ndashaka kubaza amazina y'umwana w'Imana amazina uko bajya bamwita umwana w'Imana hari Rugira hari Emmanuel wari wumva Yesu yitwa Rugira Rugira bamwise Yesu iyo ni izina rya mbere ngiye gufasha Emmanuel Imana turi kumwe reka nkubwire amazina ye Rugira ntabwo ubizi ibyo byose wabonye zero n'ubwo wajya mu ishuri bagiye guha seritifika wabona zero yitwa Manudi Manudi iyo ni izina rya mbere irindi Emmanuel Manudi se si byo bivuga Manudi uretse ndakomeza reka nivugire amazina yitwa Manudi Emmanuel Manu Mani ayo mazina ni ababa bamugambaniye akitwa Yesu akitwa Yesu Yesu natandaye se kwa kubera imyimerere nk'abagaturika imyimerere y'amadini mu bagaturika tuvuga Yesu Yesu ye ni Yesu tutangiye kuri Yesu umwana w'Imana yacu yitwa Yesu Yesu Manu Manweri Manudi kukira katenkore njora uri musi oka nzovu nyibwira rata intumwa za Yesu zari zingahe uzimo bangahe intumwa za Yesu zari 12 uzimo bangahe nzi Yudasha Yuda na wa mugambani akamusi Yuda namwe muri aba Petero Yohana nzimo nkahesha tuzonyine sekamana we ni hena ariko bari nzimo nkahesha tuzonyine oka noneho uwo mutwaje umusaraba cyagihaguye ninde Baritomayo tubwire none ngiye ndakomeza kuko tugiye kujya muri komedi n'ubwo tuvuga ibintu by'Imana ijambo ry'Imana turarizi tubwire umuntu izina ry'umuntu wakoze ibara ku isi warunguye abagore 400 b'abayobozi afite izina ry'inyarwanda bamwita Baritazari wabimenya kiza yabomoye ntabwo ari inyarwanda Baritazari ni inyarwanda yabomoye ngo abagore 400 ariko esha kubomora siki bari bafite nange na bomoye 10 nabanga bari bafite inkingi se bari nakubomoye yabomoraga ko bafite inkingi na bafite urukuta kubomora imaji kwa papa na nabo bisohora ikeneza ose kanange mbaba ngenda kubwira ngo yarongoye kwanza nabo ari kurongoya yasambanyije abagore 400 ku isi niyo mustari wa mbere mu basambanye niyo mustari wa mbere aba basambanye abatenga njambi ubu ariko uriya ubu kane kambabwira ubu nta hari undi muntu mu Rwanda ugiye kwanza kubigerageza ariko yawe umutse nka Baritazari ku bagore 100 mu Rwanda naboneka n'ijana naboneka nzamuka azagije bangaye nzovu azakika umugongo wabaho ugenekereje azagerageze ndadakika umuntu ukabapomora umuntu umwe se cyangwa we bitanagerageje atangira kubijyamo cyake ko ugira ngo ngiye nk'ijana 50 simba afite yamaye ndangamirwa buri muri umuntu wabwira tazari nda utandukanye n'abatazari guhera za Nyamirambo Cosmos Sodoma mu migina Korodoro aho hose koko uyu niba ritaho aho wibaseye cyane wanjye uko bote hano ndahatinze ndi nzovu Sodoma sha Sodoma avuze ukuri nta kwari kubeshya ariko ndumva nawe ufite kimwe cya gatatu cy'abantu okay waguhenze kuruta abandi no waguciye angahe nagakobwa keza keza navanye muri navanye muri Aja Squad Desire nagahaye 10
Bichumi. Inko de sharoje ya bine. Tunywa inzoga z'ibihumbi bitatu. Ni 20. Bichumi. Gutanga umubiri wawe ku 10. Se watanga ngahe? Nyine nsanzwe mpomura ba 2 cy'5 sebyo. Wa meshi ibihumbi 10. Mumenye ni mubona inzu ya bomotsi. Mumenye kwa inzu. Kubomora, kubomora, akunda kubomora. Okay, nzovu. Noneho wagukonsumye cyane turi ko amafaranga mu muntu cyo wagukonsumye amafaranga menshi muri muri wakuriye menshi no wakuriye anga wanyibyije 100 ingara kukwiba kunyibasha yavanye ama telefone abi wayakoreye suzi ko nakura amafaranga ndango ni igihe cyane najya kwakwa nka yakwereka iyi mwatwibaga amasidi mucuruza amasidi yacu tubiba amasidi se twebwe ntitwakinaga mukiniki twacuruzaga ibyo tuga isura cigaragaramo isura wagushaka isura yawe isura njye nyine ugagurisha ubwongo bw'abantu Neswa mfunze nindi nimba naribaga amasidi. Bandoga bari tazaru wa make wanyuma Burundi wanyuma. Igihumbi. Igihumbi. Ubwo muhe mwaka? Ah, nivuba nivuba. Bantu mwarago imbere ya za COVID. Igihumbi. Na ubuntu wabonyemo se numwe. Ubuntu. Kere kuwa nkopye. Niwe wampaye nyuma nza kumuha 2 nimugoroba mvuye mu kazi. Aguha iki? Yo ibyo abona binge ibinshaka ibinshaka ese kanyo abarimo kumbaza reka nange nkubaza nawe mbwira wa meshi wa bomuye ntawo wa makiyasa twebwe twariyemeje nk'abana b'Imana dukurikije ijambo ry'Imana nk'abagabo nk'abana b'Imana tubyemeje ko turi abana b'Imana ariko Imana ntabwo yigeze irongora nyoko ngo ube umwana wayo ariko ni ukuvuga ngo twebwe twariyemeje dukurikije icyo Imana yifuza icyo Imana ishaka tubaho twiga amashuri tujyana mu bindi tubivuyemo tuti rero bibaye ngombwa ko dushaka abagore umugore umwe rukumbi wowe nibangahera abo bose kumeze nka baritazari ariko sishaka ufite cyo cya gatatu ki kanyombye we ijana n'umutanire ugiye ndakoze namaguru rero uriye ugiye ushaka gushaka indangamirwa rwagufashe igihe kingana cyane cyamaguru narakoresheje ngicuruza amasede we ndikubaza ngo ugiye ndakoze rurerure ari kugiye kureba indangamirwa ushaka indaya ati kifite ya moto kandi indangamirwa reka mbikubwire nigeze kubikora nari hari ninjoro mfite 2000 mva mu gashyekero njyano imasoro umanuka n'amaguru ahantu moto imasoro nenge kureba mama kwe imasoro ugena n'amaguru n'amaguru ahantu moto aho moto baguca 2 nagira ngo nibura nyagezeyo nibura mu gitondo aba yaguramo 2 by'ibirayi nawe buri ugiye kundangamirwa nta natanu ufite yega we yaguhitana ariko ziko uziko ibyo byo kuba mu gashyekero kujya amasoro ni ukunyura hanga inyuma yanjye ni nk'amasaha 3 ane atanu ndakubwiye ukureshya byonyine ntabwo agenda watera intambwe intambwe yanjye reka amagushushanyize mu gashyekero wenda wikubite Rwanda gisi Varwandegisi ukomeze kaburimbo yose ugere Sonatibe umanuke Remera ugere ku cyamitsinge nujya ku cyamitsingi umanuke kaburimbo yose ku mushumba mwiza ugere ku byawe ku muvunyi ukomeze umanuke ugere 12 no mu muryango wa 12 tuzamuka ugana kwa Masasu no mu muryango wa mu yenda ngo pi pi nuri amasata tarimo cyoko na 3 kubera ushaka indangamirwa indaya kuko icyo gihe nuko nari nakure icyo gihe navuye mu gashyekero nka 5 namugezeho 9 n'igice sinakubwiye zijoro ariko bamukwandikiye mu muti oyo shabyihore ikindi nta gihe ntago mvura yigeze kukunyagira uri muri iyo gahunda imvura Umwe mu bihuru cyangwa ku mabaraza y'abantu oya iyo nta wakugama nyine byo byarigeze kuba uri mu gihuru se passe twaganiraga ibintu by'Imana wanyine ni kukubaza gutyo ni ukwihana ibyo bitakwatura nyine ugomba kwihana umuse nzovu ibi ni ukwatura nyine narabiretse byose narabiretse ariko kubwire reka ngwire niba uzi uri shwa ko wihana vuga ati Yesu ugiye kujya se harabyanze nako uyu mugabo rago kandi usitana bavuga ngo Yesu we ariko ndakuye ngo uvuga Yesu ko uvuga ko Yesu mbabarira ibyaha byanjye by'ubusambanyi sinzasubira sinzabisubira haleluya amen ibyo amaje si byo twashatse abagore bamwe umugore umwe rukumbi hagushaka abagore benshi yabivuyemo rero haleluya Eh namusengye narangiye wowe satani urangereje
Ira ni satani nayo. Ari ni satani iri kugerageza. Karanditse ngo ntukagerageze uteka imana yawe. Siko bivuga kanyo. Okay nzofu. Abantu benshi bifuza ko zirangeso wazivamo Burundi. Nazivuyemo. Nibyo byiza. Ntagira iterambere. Nkabana n'abana nabwo nsubiranye n'umugore n'abana. Nibyo. Ariko bigaragaza ko uri muzima. Ndi muzima. Uri muzima abandi barapfa. Nzofu ikiganiro rero nzofu. Ongera usenge. Watuye twabibonye Imana yaguhaye umugisha nakubabariye n'utazazisubira mukundi senga iki kiganiro Imana izagihe abazakireye Imana izabaha amavuta imbaraga imigisha nise wagisenge ko nasengeye ngitanye ariko ikintu uvuga ngo izabaha amavuta amavuta arahenze senga ntare nge ndakubwiye ibintu ari kukubwira nabyo ari kutugerageza ngo Imana izabaha amavuta arahenze ariko rekana nayo ihagarikira henze amamesa ntakizina amamesa arahenze amavuta uzabona nayo nayinga se ninga zo muta ndakubwiye ko hariya inga kugira ngo uzabone ikintu birahenze yakya mu tutarasoza arahenze n'abantu abagaturika bakunda kuvuga ngo ni yobera litagatifu nanone impamvu babyita ngo niyobera ritagatifu baravuga ngo ubutatu butagatifu ni butatu ari patri na mwana na roho mutagatifu kandi nanone bakongera bakavuga ngo imana ntibyara kandi bakongera bakavuga ngo Yesu Kristo cyangwa Yesu bitewe natwe bagaturika ngo ni umwana w'imana sibyo kandi arandi amadini avuga ngo imana ntibyara ndashaka kubaza ijambo rya nyuma nzovu kuko nge ndashaka kugira ngo nari kuribaza mu nzu Rwanda kuko niwe ukurikira ikintu cy'ijambo ry'Imana cyane twebwe tukadukurikira buhoro buhoro rimwe namwe tukayoba ariko ndashaka kubaza Imana ni umugabo ni umugore Imana ngiye kurumba itekereza Imana ntawe yise ariko kuko twebwe turi mu ishusho ryayo buretse gato ryayo ishusho ry'umugore n'umugabo wabonye kuki igenda kunyomoza n'ushaka banyanyemoza ndashaka kubaza kuki bayita data wa twese kuki bayita mama wa twese data wa twese data buriya ni ijambo rikomeye cyane uzarebe mama ndeka se mbikubwire buriya iyo bavuga umugabo ariko mwereka nzovu imana kumengwa n'umugabo n'umugore cyagorana imana ni igitangaza imana ni umwuka nta urayibona ifata nibyo bavuga ngo ni ubutatu butagatifu ni iyobera korwa mu byo yaremye akunda kubivuga ngo ni iyobera litagatifu nabo byamuyobeye nani nago noneze kuki bayita data wa twese data wa twese nayo yavuze data ni papa nayo yavuze ngo nayo yavuze ngo data wa twese igihe arari mu bihe ameze nabi iki gikombe niba bishoboka akubiye kuko nshaka gukushaka urumva ko na Yesu iyo yasengaga yavugaga na se ugera mu gifaransa urasanga Imana ari ingabo mu ndi komeza ngende ashaka kugira ngo dukomeze ijambo hatazaza ne mu bujiji yavuganaga na se niba aravuganaga ise ntago bavuga nyina nangwa nyoko ni se nyine se ndakubwiye Imana ni ingabo Imana ni umugabo ni impamo y'Imana. Uri umugabo mana yanjye. Kuko ndavuga ngo data wa twese, papa. Kuki uvuga papa? Yesu aterekanye kwiherana. None impamvu na data. Reka tumve. Imana ni umugabo. Wakiya mu mugabo. Tumaze kumenya ko ku mugabo wa kanyombya Imana ni umugabo kuko ikora byose. Ari umugabo kuko Imana yaremye umugabo ikimara kurema umugabo. Igiye kurema umugore. Umugore ava mu rubavu rw'iki? Yego. Ndashaka rero kujya mwiza. Neza kuki abagabo tutave mu rubavu rw'uba? Kuki Imana itabanje kurema umugore? Tugomba kujya tureba, tugashishura tukareba kure. Igihe Imana yaremye umuntu. Ndashaka noneho kujya mu ijambo ry'Imana mureke bya ya mikino yanyu ya komedi. Igihe Imana yaremye umuntu, yamuremye mu shusho yayo. Irema umugabo. Iremye umugabo mu ishusho yayo ni ukuvuga ko yaremye umugabo nkayo umugabo atagomba kwa wenyine igitaremera umugore ajya guturumbuka mu rubavu abagore n'abanyarubavu ahubwo abagore bazajya basenga urubavu reka dusoze iki kiganiro tubwire Imana idufashe idukomeze gahunda zacu none n'iteka ryose dukomeze mudushyigikire cyane kandi abadukunda namwe Imana igiye ibaha iminsi yo kubaho kugira ngo mukomeze mutuzamure kuko iyo murebye ama YouTube channel views zikaboneka ni naho natwe duhembwa ni naho kuko nimba umunyamakuru yapfa kugwemba mutakoze izo share comment ibintu byose kugira ngo bigende neza reka ngufashe rero kugira ngo mubwire icyeno yacu turi kumwe nayo mu kiganiro tubabwire ko Instagram Kanyombya live yiyemeje kuzamura iyi channel kandi nkababwirana ifatanyije na channel
Kanyombya live icyo gihe rero turabizi ko tuzajya dutezanya imbere duteza urubyiruko imbere n'abafite kinozo bose barakoze ariko Kanyombya yashubijeho tubicano man man urinde tubicano Kanyombya n'ufite ibibazo hari umuntu bita ndungutse ntabwo ari ndungutse yitwa ndungutse bunduki banza ni ndungutse yamwibye yutubicano yiwe none Kanyombya Imana yamuhaye indi yibye muka Kanyombya nyawe ubu twabonye indi none wayishyize abasekirite abasekirite barahaye cyangwa ukayigurira imbwa Chauka iguririmbwa ariko ari kintu bavuze koko Rega dusoze mu duce mwabaka muravaga Sawa sawa Yee barakoze cyane Baragaciye